Blog Talk Radio. shaka radiyo iteme wumve radiyo iteme ni radiyo yacu ni radiyo yanyu radiyo iteme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la radio iteme, écoutez la radio iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La radio iteme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Radio Iteme, le pouvoir de la parole. Reka nongere mpe ikaze abakunzi ba radio Iteme aho muri hose, turabasuhuje rero kandi tubifuriza amahoro aho muherereye hose. Ni mu kiganiro uyu munsi na JP, ikiganiro mutegurirwa buri wa kane w'icyumweru. Muri iki kiganiro rero ndaba ndi kumwe na Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney, uwo akaba atari umushyitsi muri kominote nyarwanda cyane cyane ku bantu barwanya ubutegetsi ndetse yewe no mu Rwanda ubwaho. Ndagijimana Jean Marie Vianney rero akaba ari umwe mu bagize komite nyobozi cyangwa se komite mpuzabikorwa ya RBB cyangwa se Rwanda Bridge Builders, akaba ndetse ari nawe muvugizi wayo. Impamvu ariko twamutumiye muri iki kiganiro ntabwo, cyangwa se impamvu tuje kuganira muri iki kiganiro ntaho ihuriye na Rwanda Bridge Builders, ahubwo ni impamvu itandukanye habanye rwose ntaho bihuriye. Nuko gusa yenda iyo ari titre ye ku bantu basanzwe bamuzi cyangwa se n'abatamuzi, no kugira ngo yenda tumuhe ikaze muri muri titre ze no mu bindi bintu asanzwe akora byinshi cyakora yenda ntari buze kubigarukaho cyane, yenda yabyivugira. Ariko muri iki kiganiro ni muri cadre y'igitabo yanditse, aho yagihaye nyito ivuga ngo uko Paul Kagame yatanze abatutsi ibitambo. Iyo mvugo rero mu cyongereza bajya bavuga ngo do not judge a book by its cover, cyangwa se ntuzahite ukora conclusion ku gitabo kubera gusa uruhu cyangwa se inyuma yaho uko kigaragara. Ibyanditsemo imbere yenda nibyo bishobora kuguha icyerekezo cyangwa se ibisobanuro by'icyo gitabo. Titre ni akantu gatoya gashobora gusobanurira cyangwa se kagukurura kugira ngo uze wumve ibirimo imbere.
nyuma y'ikiganiro nagiranye na Etienne Masozera akaba ari perezida w'ishyaka Amahoro People's Congress, akaba hari bimwe twagarutseho aho byari nyuma gatoya y'ikiganiro cyari cyarumvikanye kirimo umutumirwa wari Etienne Mutabazo, akaba ari umuvugizi wa RNC ndetse akaba n'umuyobozi wo ku rwego rwa executive rwa RNC. Bavugaga aho yari mu kiganiro na Gaspard Musagimana avuga ko ngo Kagame yatanze abatutsi ho ibitambo, byatumye abantu benshi yemwe bamwe bavuga bati se iyi ntabwo ari ya mvugo iri mu gitabo cya Dr cyangwa Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney, ariko bamwe bakanavuga ko bishobora kuba interprete cyangwa se gusobanurwa uko bitari. Nyir'ubwite rero wanditse igitabo arahari, turagira ngo tuze kumva we icyo yashakaga kuvuga ahangaha, kuko kuvuga gusa gutanga ibitambo utari umuntu uri mu idini usobanukiye n'uko ibitambo bitangwa, yenda hari igihe n'iyo mvugo ubwayo itaduha ibisobanuro bikwiriye, ariko nta n'impamvu yo kugira ngo tugume muri iyo confusion kandi uwabyivugiye cyangwa se wabyanditse ahari. Turagira ngo aze abitubwire mu kanya, ndagira ngo muhe ikaze, noneho ikiganiro cyacu duhite tunagitangira. Ntabwo ari ikiganiro cy'uburambire, reka rero tuze tuganire na Ndagijimana Jean Marie Vianney, ariko nisegure nawe kuri we kuko muri iki gihe Karasira Aimable yarafunzwe nta n'iminsi ibiri ishize. Karasira yagiye yumvikana kuri YouTube avuga ibintu bitanejeje leta y'u Rwanda, ndetse se n'ubwa mbere yarahamagajwe na RIB. Uyu munsi rero akaba amaze iminsi ibiri mu gihome, ntabwo birengeje amasaha 48 ateganywa n'itegeko nshinga, kandi RIB yatubwiye ko yamufashe itanze n'ingingo yashingiyeho, ni ukuvuga ngo ntabwo ari mu bugenzacyaha ahubwo icyaha cyamaze gukorwa. Icyo gihe iyo utakiri mu bugenzacyaha ahubwo icyaha cyaramaze gukorwa, bavuga n'itegeko wishe iryo ari ryo, ntabwo ubundi RIB ikwiriye kugumana mu bihugu bigendera ku mategeko, ahubwo ni uko bagushyikiriza inkiko zigatangira procedure, umuntu akarengerwa agahashaka abamurengera abamuburanira, ariko ntabwo ariko byagenze, kuko amasaha Karasira amaze ari mu maboko ya RIB yarenze ayo nzi cyangwa se ayo mperuka constitution cyangwa itegeko nshinga ry'u Rwanda riteganya. Ibi ntabwo ari igitangaza, nta na rimwe tuzigera tuvuga ko violation y'amategeko mu gihugu cyangwa se kwirengagiza itegeko mu gihugu cy'u Rwanda ari igitangaza, ariko ni byiza ko dukomeza kubibibutsa no kugira ngo ibyo birego bijye ahagaragara, ntibazajye bajya kubeshya amahanga bati twe turi igihugu kigendera ku mategeko, munandika munavuga muti dore ibyo yazize. Muri ibi rero bya Karasira ndaza kumva icyo Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney nawe abivugaho, ariko nk'uko nababwiye reka mbanze muhe ikaze, noneho tunajye kuri ingingo nyamukuru yatumye tumutumira cyangwa se twifuza kuganira nawe, ndetse n'uko byanaturutse ko tuganira nawe. Twari twabiganiriho nyuma y'ikiganiro yari yumvise Masozera yakoze kuri radiyo Iteme, aho iyi mvugo nayo y'uko Kagame yatanzeho abatutsi ibitambo yari yumvikanye ikoreshwa n'abandi, yenda se yaba ari umwere uturutse bukuru. Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney, ikaze, ndumva ari ubwa mbere ngo uhaye ikaze ahangaha muri studio ya radiyo Iteme. Reka nangushimire kuko wigomwa akanya ukaba waje kwifatanya natwe muri iki kiganiro. Ikaze muri studio za radiyo Iteme, Ambasaderi Ndagijimana. Urakoze cyane muvandimwe Jean Paul, turashimye. Ndagira ngo nkubwire ko nanjye rwose ubu butumire nabufashe neza, kandi ndumva twarabanje kubiganiraho. Ntange nsaba ko wampa ijambo kugira ngo dukomeze tujye nyine kuri biriya bitambo. Ndagushimiye kandi ndaramutsa n'abakurikira radiyo Iteme, mbabwira ko ari radiyo numva kenshi, ni radiyo numva kenshi. Nanone amaradiyo ni menshi, ariko nyuzamo nkajya kumva ibyo mwaganiriyeho, kuko kuba nabikurikira live ari ubwo bingora, ariko ndabikurikira. Ubwo rero nkaba niteze nanone ko umbaza icyo ushatse cyose
njyewe ntabwo njya nanga gusubiza ibibazo by'abanyamakuru cyane cyane yari abavandimwe banjye. Icyo ushaka ko nasobanura cyangwa nagira icyo mbivugaho ngatanga njya uko mbibona, ndi tayari kubikora. Urakoze cyane. reka hari igihe ugushimira cyane cyane ko nibyo ufite uruhare rukomeye mu bijyanye n'impinduramatwara mu Rwanda. Ubwo ndashaka kuvuga ko ubutegetsi mu gihugu cy'u Rwanda bwahinduka, ubwo ndashingira no kuri ibi cyangwa se n'imiyoborere yahinduka, ndashingira no kuri participation yawe mu bintu byinshi bitandukanye, yaba muri societe civile ndetse no muri RBB. ibyo rero ntibaza ko binatuma nyine binagushyira no mu mwanya wo kugira ngo uzajya uvugana koko n'itangazamakuru, ndetse no kuba uri n'umuvugizi buriya rugaga niba nagita iri association ya RBB, nabyo ubwabyo urumva ko itangazamakuru ryo ntaho warihungira, ariko ni na byiza iyo unabikora ubikoresheje nako umutima umwe. nk'uko rero nari maze kubivuga, ntabwo reka tubanze tujye kuri kiriya kiganiro. nabivuze ko jyewe ubwanjye cyakora ndaza gukonfesinga, ntabwo igitabo nagize amahirwe yo kukirangiza cyose, ariko icyo gitabo ndakizi ndetse nkizi na mbere, no kugira ngo yenda ndekonese sinavuga no kugushimira kuko wabikoze ku bushake bwawe, sijya wabikoreraga, ariko wabikoreye abanyarwanda kugira ngo ibitekerezo byawe bishyire mu nyandiko. Ntabwo abanyarwanda ubundi bimwe mu byo tudafite no kwandika ibitabo. Wanditse ibitabo rero, kimwe akaba ari icyo ngicyo nzi, hari ikindi nzi wakoze weditinze, ariko hari undi wacyanditse, ndumva ari igitabo cyanditswe na Ngeze Hassan, ariko nibuka ko wakigizemo uruhare, nacyo nkaba narashoboye kugisoma. Iki gitabo rero cyo kuvuga ko FPR nako nta nubwo ari FPR kimwe, ahubwo iki ni kimwe mu bibazo nza kubaza, kuko wavuze Kagame ntiwavuze FPR, kandi mu gitabo bwaho ugenda ugaruka ku bantu nka Bihozagara, ukagaruka kuri Mazimpaka, ariko washatse kuvuga Paul Kagame. Icyo ni ikibazo ndibuze kugarukaho. Ndagira ngo mu magambo, sinavuga ngo page 220 n'izindi wazitubwira muri ikiganiro cy'isaha imwe gusa cyangwa itageze, ariko ndagira ngo tubwire wowe icyo washaka kuvuga muri ibi byo kuvuga ngo Paul Kagame yatanze abatutsi ibitambo, ubwo nababaga mu Rwanda mbere ya jenoside. Niki wari ugamije? Niki washaka kuvuga ahangaha? Waba yarakumvise nabi se, cyangwa niba ari byo washaka kuvuga? Kuko ubisomye gusa ku rupapuro kuri cover ntabwo biguha ibisobanuro by'icyo washaka kuvuga, kuko benshi bamwe bari bwumva ikiganiro, yenda benshi muri bo bashobora kuba batarasomye n'icyo gitabo. Ambasaderi Ndagijimana, washakaga kuvuga iki muri iyi titre y'igitabo cyawe? Aya magambo nyashyira kuri cover y'igitabo cyanjye nari nzi ko aremereye, kandi ko ashobora kongeraho ingaruka nyinshi, ariko ni ikintu cyari kimaze iminsi ku mutima wanjye, kuko igitabo nagisohoye ubwa mbere muri 2009. mbere yaho hari ibindi nari nanditse ku Burundi, n'ikindi nari nakoze cyitwa Dialogue National d'Outre-Tombe, ariko iki cya Paul Kagame watanze abatutsi ibitambo nari maze iminsi ncyandika, nkongera amapaje nkayagabanya, biba byinshi cyane, noneho nza kuvuga abanyarwanda rero basoma, kuko mu by'ukuri ni abanyarwanda nari ncyandikiye, ntabwo ari abazungu, nubwo cyabanje kwandikwa mu Gifaransa, nyuma yaho ngishyira mu Cyongereza, nza kugishyira no mu Kinyarwanda. Ubwo rero icyo nashaka kuvuga ni iki, nuko ni ibintu nakurikiranye hafi nkibaza nti ese ibintu biri kubera mu Rwanda, ubwo ndavuga na mbere intambara ikiriho ikirangira, yerekeye ubwicanyi bwatangiye muri 1994 bukaza kwitwa jenoside. Bongeye ndi mu bantu ba mbere bavuze ko mu Rwanda hari kuba jenoside. Ntabwo ari ibintu byo gushimirwa, nuko gusa akurikije amashuri nize, nkurikiza n'ukuntu nabonaga ibiri kuba, nsanga hari abantu bibasirwa amanywa n'ijoro, mu gitondo, ku manywa nimugoroba, ijoro ryose,
aho bari hose bazira ubwoko bwabo. Bavuga ko bari kuzira ubwoko kandi ku buryo ababikora baba bashaka kubamarira ku icumu. Byanteye ibibazo byinshi, nirukanwa muri ambasade. Ariko ngeze mu Rwanda mu kwezi kwa karindwi kurangira n'ukwa munani ntangira kwibaza byinshi, kuko njye nagiye mvuga nti reka nsange abandi igihugu cyarasenyutse turebe ko twacyubaka. Ngeze i Kigali nkajya mbaza ntese abo ku Kigali nimpaza abantu benshi cyane, nabaye umunyamabanga mukuru wa minisiteri y'abakozi ba leta, nari nzi abafonctionnaire hafi ya bose cyane cyane abakada. Nkabaza ntese kanaka yararokotse bati yarapfuye, kanaka yararokotse bati yarapfuye. Ariko nkagira abo duhura bakambwira bati twarihishe twakijwe na kanaka. Ikintu cya mbere cyabanje kuntangaza ni ukubona ukuntu nkigera i Kigali FPR icyo gihe ari mu minsi mikuru babyina intsinzi bicika, mbese nta gahinda ubona bafite mu by'ukuri. Ukaba wabona abantu babiri bagenda mu muhanda ukamenya umurescape w'umututsi wabaga mu Rwanda, ukamenya n'uvuye hanze ubarebye mu maso gusa. Ndetse bamwe bakaza kumbwira bati umva dufite ibibazo, bariya abantu batangiye kudutera ibibazo, wajya gusaba serivisi bakakubaza bati ubundi wakize ute kuki wowe batakwishe. Ni ukuvuga ko wakoranye n'interahamwe. Icyo kintu cyarabaye, abantu bene wacu baza kubimbwira buri munsi bati twagiraga ngo baje kudukiza, naho urabona akababaro kacu ntacyo kababwiye. Noneho rero nibwo natangiye gukora ubushakashatsi, ngeze cyane cyane mu Bufaransa, nsubira muri za archive nari mfite ndeba inyandiko zagiye zikorwa, nibuka ibyo nagiye nganira n'abayobozi bo muri FPR cyane cyane jenoside igitangira. Nza gusanga hari aho nibeshye, nsanga mu by'ukuri FPR itarigeze ishaka guhagarika ubwicanyi bwakorerwaga abatutsi. Nibuka ahubwo ko hari naho nyuma naje kubona gihamya, hari naho FPR yagiye kwica abagogwe, mbere byarakekwaga kuko mu Rwanda barabihakanaga bavuga bati ntabwo ari twe twabikoze. Yari mfite umuntu w'inshuti wari sous-préfet mu Ngororero, ndakeka niho cyangwa ku Kabaya, wapfiriye muri prison igihe bavuga ko ingabo za Habyarimana zaba zishe abatutsi b'abagogwe. Nzakumenya ko Bernard yaguye muri prison, ariko ko mu by'ukuri igice kimwe yego ko abagogwe bishwe n'interahamwe n'abandi bari bafatanyije n'inzego z'ubutegetsi zimwe na zimwe, ariko ahandi nzakumenya ko atari Habyarimana babikoze. Nyako ari inkotanyi zaba zarabishe. Naje no kubona igihamya mu gitabo Jean Pierre Mugabe avuga ko Kagame yatanze amategeko bakagenda bakica abagogwe. Ndumva Madame Albright yagomba kurara ageze i Kigali kugira ngo ntaza babaza byinshi, bavuge bati dore za nterahamwe zongeye gutera zirashaka kumara abatutsi. Icyo ni ikintu koko cyabaye. Nibuka kandi mu kwezi kwa kane ukuntu nahuruje FPR mbisabwe na General Marcel Gatsinzi waje kuba minisitiri w'ingabo mu ngoma nshya, wantumye kuri FPR avuga ati rwose nimureke turebe ukuntu twakwishyira hamwe duhagarika ubwicanyi. Naho undi muraturasa, igihe muturasa sinabona ukuntu nohereza abasirikari kujya guhagarika ubwicanyi, kuko naba nzanye icyuho mu gisirikare cyanjye. Nimureke duhagarike, noneho dushyire ingufu hamwe, dushake abantu ziriya nterahamwe tujye kuzirasa. Icyo gihe hari ku itariki ya 15 cyangwa 16 natabaje Kagame mbikishije kuri Bihozagara na Mazimpaka, bombi marozima baragiye, ariko nandika igitabo cyanjye bari bagihari, kandi Mazimpaka we twarabivuganye muri 2014 twahuriye lahe turabiganira, arambwira ati reka ntacyo nakubwira. Kagame aradusubiza ngo batutu uvuga ngo duhagarike intambara bajye kwica interahamwe ziri kubica nabo, ati abo batutsi n'abanyu ntabwo batureba, twebwe
intambara turi gukora niyo gucyura impunzi Mazimpaka yarabimbwiye ihozagara nawe icyo gisubizo ndavuga nti ibi ni ibiki koko bariya abantu barabwira isi yose ko urugamba bashoje ari ukujya guca akarengane guca ingeso mbi zo kwica abatutsi hirya no hino none njye barambwira ko abo bavandimwe banjye bari gupfa batabareba Jean Paul nakubwira ko icyo gihe yarimo gupfuka ariko Jean Paul ntangiye kuvuga nti icyo gihe nari maze gupfusha abatutsi batari bake mu muryango wanjye n'abandi benshi bapfaga hirya no hino umuntu akavuga ati twebwe ntabwo bitureba mubwire aho turwana nabo bajye babikora batetse kandi barwana mwabateye cyumva ubwo nakubwiye urugero rwa mbere rwo kujya kwica abagogwe kugira ngo byandikwe kuri regime ya Habyarimana ari operation y'akataraboneka bohereje abasirikari nabonanye na bamwe bari bari muri izo operation cyangwa bari bazi ko zabaye Jean Pierre Mugabe yarabyanditse abifitiye gihamya nyuma yaho nza no kubona mu gitabo cya Dallaire ntawe bavuga ko ari umwanzi wa FPR ahubwo umuntu yavuga ko bari inshuti ariko Dallaire mu gitabo cye kirera yanditse avuga ko yakoze mu kiganza cya shitani aravuga ati nagiye kureba General Kagame ndamupfukamira musaba ko yahagarika nyine intambara nk'uko abafari babishakaga kugira ngo twongere tubahuze turebe ko amahoro yagaruka mu gihugu General Kagame yaranditse kuri page y'igitabo cya Dallaire nshobora kuza kuyikohereza nawe ugasoma ukumirwa yaramubwiye ngo umva rero General ngo uri umusirikari nkanjye umenye ko twebwe icyo dushaka tini intambara tugafata ubutegetsi ati mu gihe bariya bo muri fari bari kwica abatutsi bituma bananirwa bakabadisorganize ati rero dutegereje umunota wa nyuma tukazasimbuka tukabafata ku ijosi tugafata ubutegetsi ati niba abatutsi bari kwicwa bagomba kwitwa ibitambo bizandikwe mu mateka ko ari ibitambo by'insinzi ya FPR ibyo byanditse mu gitabo cya Dallaire nabibonye nyuma ngiye naramaze kwandika igitabo cyanjye ndavuga ati sinjye nyine yabibwiraga nicyo gituma ntabishyize kuri FPR kuko ibyemezo Kagame yafataga icyo gihe ari generali ntabwo nemeza ko abasirikari ba FPR bose bari babizi yari afite serivisi ze yewe n'abariya bagenzi be bari abagenerali bayobora serivisi zikomeye ntabwo nemeza ko Kagame uko mumuzi sinemeza ko yagomba kubagisha inama ahubwo nahamya ko n'abamugiraga inama atabumvaga atabategaga amatwi aho niho navuze nti none bene wacu koko yabatanzeho ibitambo kugira ngo bapfe babe igitambo cy'insinziye kugira ngo amahanga abone icyo aheraho kugira ngo akondane bariya babishe nibyo kandi bakwiye kubakondane ariko ntibamenye ko hari undi nawe bigizemo uruhare wenda wambaza n'ibindi ariko ndaza kukubwira ko ibyo byo gutanga ibitambo bitahagaze byakomeje mu Burundi byakomeje muri Congo nabyo nshobora kuza gusobanurira igituma ndagira ngo mbanze nyine ibyo byari byiza ko tubanza yenda numve nyine iyo theory cyane cyane ko igitabo cyose niko cyitwa ariko ambasada Ndagijimana ndabizi neza nubwo ngiye kubikubaza wowe mu gitabo cyawe warabyanditse ariko ntuhakana ko hari abanyarwanda benshi bapfuye mu gihugu muri kiriya gihe cy'intambara kuva muri 1990 kugera na 1994 tugarukira aho ngaho ibyo ntubihakana no mu gitabo cyawe birimo ari byumba ndetse no mu gihugu imbere kuko nawe ubwawe hari aho wagiye bivugana n'abantu bavuga uti mu bantu batuye igitabo cyawe harimo n'abantu ngo bashobora kuba barapfuye kubera uko basa inkomoko yabo ndetse n'ibitekerezo byabo bya politiki ntuhakana ko hapfuye abantu benshi mu gihugu batari abatutsi gusa sibyo ndabyemeza kandi byinshi burya ushobora guhagarara uri kure ndabivuga rwose ndabisobanura neza
ibyo rero kuko ubyemera kandi niko wanabyanditse ariko ntiwavuze uti Kagame watoranyije ubwoko bw'abatutsi uravuga uti niwe yatanzeho igitambo kandi mu by'ukuri hari itandukaniro kuvuga ngo yabatanzeho ibitambo cyangwa se ntiyari yitaye ku banyarwanda b'abatutsi babaga mu gihugu ngewe ku bwanjye ariko si jya wanditse igitabo ndashaka kugira ngo dusobanure impamvu uzi neza yuko hapfuye abahutu hapfuye abatutsi hapfuye n'abo bagogwe nabo wumva ko ari igice kindi ku rundi ruhande ariko ngewe nanjye nemeraga iyo mvugo turayikoresha nko kuvuga ko ntacyo abatutsi bari mu Rwanda bari babwiye Kagame n'ubuyobozi yewe kubera ko umugani wawe yenda kubakiza ibyo turabibona muri iki gihe ko ntabwo wari kuvuga ngo wari ufite umutima wo gushaka gukiza 94 ubu ngubu ukaba uwo mutima warakuvuyemo waragiye ariko kuvuga ngo yenda yabatanzeho ibitambo bonyine kandi tuzi ko harapfuye n'abandi ku bwanjye mbona ko ahari ari uko atari yitaye ku buzima bwabo ariko atari necessairement kuvuga ngo yabatanzeho ibitambo wabisobanura iti ibyo ngibyo cyangwa itandukaniro kuri ayo magambo nkatwe tuvuga tuti nuko atari yitaye ku buzima bwabo ariko si nabo gusa si abatutsi gusa n'abandi bose yateragaho amabombe n'abandi bose bagiye bapfa si uko yari abitayeho wowe kuki utayibona nk'uko nguko igituma ntayibona kuri ubwo buryo gusa kuko nubwo bwicanyi bundi ndabuvuga ubwicanyi bwabaye mu gihugu hagati ku butaka bwayoborwaga na leta nkavuga n'ubwicanyi bwakoreye ibyumba aho FPR yari yarafashe navuga ko FPR yari imeze nk'ifite guverinoma yayo ibyumba umurindi hari quartier general ubutaka yo kwipaga burya bwari bufite nka guverinoma kuko bari barashyizeho n'abantu bameze nka ba burugumestre hari abakada bajya gucunga umutekano cyangwa se guhohotera abaturage ibyo ari byo byose ntabwo hategekwaga n'ubutegetsi bwa perezida Habyarimana cyangwa bwa premier ministre Nsengiyaremye ubwo rero nkavuga nti icyatumye nabivuze n'ibiriya nahereyeho nuko nabonaga tugendera ku kinyoma gikomeye cyane umuntu akaza aga icyambere ngewe na Kigali nahise menya neza kuko nanjye perezida Habyarimana akiraswa sinavuga ngo nahise menya ko ari FPR yarashe indege ariko nagendera kuri hypothèse zombi ni bamwe cyangwa abandi abafite za misile bose cyangwa bashobora kuzigira cyangwa bashobora gukoresha ubundi buryo numvaga bishoboka ku ruhande rumwe cyangwa urundi ariko ngeze i Kigali mahurira n'abantu b'inshuti bamwe babaga mu Rwanda b'abacuruzi abandi ari nahifite n'abana bo muri famille yanjye b'inkotanyi batari benshi ariko bari barimo nkaganira nabo abo bose abacuruzi nkaganira nabo muri FPR nkaganira cyaje nahise mbibona bakabimbwira nyine bati twaramwumvishe ikirani twaragihanuye ikindi hari umunsi umwe buriya perezida Kagame aruvuga acikwa akunda gucikwa iyo yishimiye cyangwa ari muri privé ashobora kwibeshya akavuga ibintu atakoze attention hari ibintu yavuze ndaho twicaranye ndi hamwe na Miko uriya wayoraga Telesel muri Congo n'umugabo wari uvuye i Kinshasa wari avoka i Kinshasa na mukecuru mama wa Kagame ariko we ntiyavugaga yari yicariye atureba atwumva ntabwo yavugaga ya mukecuru wamurekera yavuga ngo yavuze amagambo ya nayo yari yicaye ateze amatwi atureba n'umuntu witegerezaga akakureba mu maso akaba yamenya n'icyo utekereza utarakivuga Jeannette yari ataraza none bamwe uko kuganira Kagame aza kuvuga ariko ati bari abantu ati iyo twituramira tugategereza ko tuzaza ngo tubiye gusangira nabo ubutegetsi ati tukiro ati bari kutumara ati iyo tutagira icyo dukora bari kuturangiza noneho Miko twari twarabonanye mu kwa gatandatu twigeze guhurira Washington ngenda twagera mu twari twagiye mu byerekeye turukwaza tugiye kugira ngo
Loni iyohereze niko icyo gihe yari Washington. Niko mbona arahindutse, yaba hafi ya Kagame aba yaramukandagiye ikirenge, ariko byari byarangiye, yari yabivuze, amagambo yakoresheje nta dute yari ihari. Nyuma yaho rero kugenda mbyumva hirya no hino, nkavuga nti uyu muntu natabaje kugira ngo intambara ihagarare, turebe ko ubwicanyi buri gukorerwa abatutsi buhagarara, kugira ngo amahoro agaruke. Harishimira ko mu by'ukuri bagize neza, bakategereza kuza ari uko bamaze kurasa perezida wa repubulika. Yumva nicyo cyatumye mvuga nti rwa rukundo FPR yitwaza cyambere ko yahagaritse jenoside kubera urukundo rwinshi yari ifitiye abatutsi, kandi ngiye mvuga ko bitabaye. Urwo rukundo nta ruhari, icyo cyo twacyumvikanaho, nta contradiction irimo, ntarwo FPR, ntabwo urukundo ni ikintu ubundi, ntabwo ari certificate ubona yenda ujya ku ishuri ukayibona, cyangwa diplome, cyangwa ubona nyuma ya formation, bigomba kuba bikurimo. Ntabwo wavuga rero ngo bari barufite kiriya gihe bararubuze, ibyo ntabihari. Nagenda rwose aho ndagira ngo twumvikane ko tutari bunyuranye kuri iki. Nta na santima y'urukundo bari bafite, ndabikubwiye. N'uyu munsi ntazo. Ni nayo mpamvu ngewe teori yanjye nagarukaga kuri kiriya kintu cy'uko ikiremwa muntu mu Rwanda yenda ntacyo cyari kibwiye Kagame yenda na FPR ndetse nyobozi kuruta yenda gufata ubutegetsi. Iyo nibaza ko nta discussion ihari rwose. Abantu babivuga yenda bakavuga ati FPR yaje gukiza abantu, abo yenda n'abari muri FPR n'abashaka kurengera ubutegetsi buhari ubu, ariko ku by'urukundo cyangwa se ko ari kimwe mu byabateye iyi shyaka ryo gukiza abari imbere mu gihugu, ibyo byo nakubwira ko atari byo. Urukundo mvuga niko uzi igiswahili n'iringara, ntabwo ari bolingo, ndavuga sentiment yo kumva urupfu rw'umuntu rukubabaje. Par exemple, njye ntabwo nabonye bageze i Kigali abacitse ku icumu b'abatutsi bahoraga bijustifiya, bisobanura impamvu batapfuye. Ntabwo ujya kubaza umuntu ngo kuki utapfuye ngo ni ukuvuga ko wari ushyigikiye bariya, wagombye kubaza ukishimira ko akiriho. Wagombye kubaza kwishimira ko uwo muntu yarokotse, aho kubanza kumukoresha interrogatoire. Ese byashoboka ko ari nko kubabaza bati wakize ute, kuruta kuvuga ko wagomba kuba warapfuye nawe kuki utapfuye? Yenda ari ukuvuga ati wowe wakize ute. Babimubwiye neza icyo gihe, yababwira nyine icyo gihe bari kuvuga amateka yaho yamaze amezi 3. Ikindi urabizi, dufite ubutumwa bwinshi, nako ubuhamya bwinshi cyane. Hari abasirikari bo muri FPR batubwiye ukuntu byagendaga. Iyo wateshukaga bakubwiye bati ya gukora operation hariya, ukabona hakurya interahamwe ziri kwica abatutsi, ugateshuka ukavuga ngo ugiye kuzitesha zireke abatutsi, washoboraga no kuraswa. Byari bibujijwe. Ariko ibyo byo sinzi ko uzi nosiyo y'igisirikare, ibyo byo ntiwabigiraho conclusion automatiquement, kuko ubundi muri structure ya gisirikare niba ufite paratoni cyangwa kompanyi cyangwa bataye yawe ifite urugamba naho nanoza na zone ya operation yawe, umugani ndabyumva ko nk'umuntu yakumva ko gukiza ubuzima bw'umuntu ari cyo cy'ingenzi. Ariko ndizera ntashidikanya ko nubwo baba ari n'abanyamerika cyangwa se abasuwisi cyangwa bo muri Norvege baharanira uburenganzira bwa muntu, ibyo byo yenda ntiyateshuka ngo avuga ati genda umva ngiye kujya gukiza uriya muntu. Ibyo si impamya ko hari uwabikora, ariko icyo ni cyo twabanagereranyirizaho, kuko ibibi byabo byo ni byinshi cyane. Ntabwo no kuvuga ibibi byabo aho bitanize ngibyo by'imikorere ya gisirikare. Aho bitaniye nuko Kagame we na FPR bavuga ko intambara barwanye yari yo kuza gukiza ubuzima bw'abatutsi.
ibyo ntabwo ari byo aho ntitwanahatinda nta nubwo dukwiriye n'abatwumva kuko abo tubwira sige nawe abatwumva bagomba kumenya ko icyo ngicyo kitigeze kibaho ko FPR ishoza intambara itarije gutabara abatutsi ko FPR itahagaritse jenoside yakorewe abatutsi icyo ngicyo tukakimenya tukacyumvikanaho ibyo rwose ibyo nibaza ko FPR izakomeza kubivuga muri ubwo buryo guhagarika yenda jenoside nanjye mbifata nka coincidence y'uko intambara yatsinze urugamba itsinda urugamba rwa gisirikare noneho ifata ubutegetsi ubwo nyine interpretation yitwa ko ari uko ihagaritse jenoside kuko jenoside koko yahise irangira kuko urugamba rwari rutsinzwe nako ntabwo navuga ngo yararangiye ariko niko navuga ko icyo gihe sinavuga ngo yahise irangira ariko ngewe ubwo ndakubwira nanjye opinion yanjye ko FPR yatsinze urugamba rw'amasasu ariko si iyo mvugo yo kuvuga ngo yari ishingiye guhagarika jenoside ntabwo ibyo ni FPR bivuga yari ifite urugamba rurwana n'inzirabwoba iyi nzirabwoba irazitsinda ifata ubutegetsi uzi ko urimo ukora icyaha cyo guhakana cyo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu itegeko rihana negationisme bavuga ko ushyira dute ngewe narabyemeye ibyo byaha ariko nizere ko nawe ubyiyemeje iyo uvuze ko FPR itigeze iharanira guhagarika jenoside ku itayihagaritse ubu uciye ku mategeko y'u Rwanda ejo bundi wakumva bakumanuye genda ngewe simvuga ko itayihagaritse kandi nabyo si gutinya ibyaha byabo ko n'ubundi ndabifite ngewe mvuga ko itari ifite mu nshingano zayo ntabwo nizera ko aricyo cyari kiraje inshinga ngewe nemera ko FPR yatsinze urugamba rw'amasasu yenda guhagarika jenoside bikaba coincidence ariko ntabwo byari biraje inshinga ntabwo byari bishishikaje nabwo icyo bagomba gukora cyose kugira ngo batsinde urugamba rw'amasasu kontra inzirabwoba nicyo bari gukora ntabwo ngiye nemera yuko ngo FPR ngo kushyira ndute ngo yuko ngo yaba yarahagaritse jenoside ibyo urumva FPR yabyivugira uko ibishaka ariko ngewe icyo nashaka kugira ngo mubwire nuko FPR yo izabivuga ko aricyo cyari kiraje inshinga aricyo cyanayihagurukije ariko nabyo sinzi ko izanabitsinda nayo ubwayo izabivuga gusa yuko muri donc ishaka gusobanura ubwo bumuntu bwayo ishake kwerekana ko atari ibikoko ariko nabwo nta nicyo bizaba binamaze kuko ni naho hantu hanatumye nkubwira ni yenda no mu gitabo nashaka kudusobanurira kandi ntabwo ari ukuvuga ngo ni wrong cyangwa right nashaka kuvuga gusa ko abanyarwanda muri rusange kuri FPR gewe ubwanjye ko nyibona ikintu cyitwa ikiremwa muntu amaraso y'umunyarwanda cyangwa se umuntu uwo ari we wese ntacyo yabwiye n'abatutsi bari mu gihugu c'est vrai ntacyo yarababwiye ubwo nibyo mpagazeho gewe ubwanjye no kuvuga ko yahagarikaga jenoside aricyo cyari kiyihagurukije ibyo ntabwo ari byo ahubwo bashakaga yenda yuko habaho violation ya ceasefire ya cessez le feu noneho babona uko bongera batangiza urugamba kubumvaga noneho rero amezire bari muri position yo kurutsinda ubwo rero ibyo kuvuga ngo bahagaritse jenoside byo nubwo mvuga ko koko gufata ubutegetsi kwa FPR kwatumye jenoside ihagarara at least kuri gice kinini ariko jewe nibyo mvuga ko ari ntabwo ari wo wari umugambi nyamukuru kubwanjye nemera ko yari igamije gufata ubutegetsi ariko iyo ni view yanjye ntabwo yenda najya muri byinshi cyane muri details zirenze izo kubera no mugambi w'iki kiganiro ariko iyo ni position yanjye nanjye ubwanjye ugize neza kuko aho ngaho rwose turahahuje 100% wenda interpretation ngewe nongereyeho ko ari ibintu bikozwe byagambiriwe uretse indege ya perezida Habyarimana kandi abantu benshi barabivuga bati General Kagame yarazi ko icyo kintu gishobora guteza ibibazo bikomeye cyane hari abasirikari bakuru ba FPR bari babimubwiye hari n'abandi bavuga nyaboneka mwirinde za incident hari abasirikari bakuru ntabwo njya kuvuga amazina ariko ndabazi kandi ntabwo bimenye ubu
bamugiriye inama bati nyaboneka twakoresheje ubundi buryo ariko cya kintu gishobora gutera ibibazo bikomeye cyane ati no cyumva uvuze ngo abanyarwanda bo mu Rwanda ngo ntibari bamushishikaje nakubwira ko n'abatutsi bari hamwe nawe mu ntambara perezida Kagame generali Kagame yego abarwanaga intambara yifuzaga ko badapfa kugira ngo abashe gutsinda ariko nakubwira ko nabo ubuzima bwabo nta mu by'ukuri amaze kugaragaza umutima ukomeye umutima wibuye buri umuntu yakeka ko ese ntabo yishe abasirikari bakoranaga nawe ugahumeka gato akakurasa abantu bakoranaga hafi ntibari abatutsi bo abo yicaga ariko abo mu Rwanda bo navuga ko batanzwe ibitambo kuko ntibari bazi n'ibiri kuba ariko niho ngira ngo tunasoreze iyo discussion nanjye niho mvuga kuki abatutsi kuki atari abanyarwanda muri rusange kuko nawe urabyivugiye ko ari umuntu utareba amoko runaka we umuntu wese ari uri iruhande rwe yaramwicaga niho navugaga ku gitabo kuki ari abatutsi yatangiyeho ibitambo gusa kuruta ko ari abanyarwanda ko ngiye mbona ari abanyarwanda bose navugaga ko gusa abatutsi bari mu gihugu imbere nakoraga iyo nemeranyaga nawe ko ntacyo bari bamubwiye baba abatutsi kuko bari abo kuvuga ngo yari agamije kubarengera oya ntacyo byari bimubwiye kubarengera ibyo niko nibyiyumvisha ariko niyo nkavuga ni yewe kuko ni ku gitabo kuki tuvuga ngo ntiyatanze ibitambo abatutsi kuko iriya ntambara yatwaye benshi nubwo nabo barimo yenda keretse uvuze uti muri iyo context ya jenoside yakorewe abatutsi nawe ntabwo yari abitayeho ntacyo bari bamubwiye ariko nzi neza ko mu Rwanda Kagame areba bazapfa n'ibizaba nzi ko atavuze ati hari abatutsi bazapfira muri iriya ntambara ahubwo iyo kawo yarayantisipaga ni nk'uko uvuze uti hari abantu bamubwiraga ati ibirateza ibibazo noneho na bene wanyu yewe ni Gicanda harimo noneho na Gicanda wariyo bavukana niba ari bavukana cyangwa sinzi ngo yari icyo bapfanaga nyina wabo ni nabyo mvuga ko yewe kuvuga ngo hari umuntu yari yitayeho ntawe n'umwe kandi numva ko bari bamaze kubonana hari mu Bubiligi cyangwa se igihe gitoya nyuma mbere y'uko asubira mu Rwanda Gicanda ibyo ntabwo tubifiteho ikibazo n'ubundi impamvu twabivugaga nuko hari abantu bakoresheje imvugo yo kuvuga ngo yabatanzeho igitambo ngiye nkavuga birava muri ya teori noneho yuko yenda birashaka kwerekana ko ahari rugamba koko rwari rugamije rwari urwo kurwanira abatutsi kandi koko yaba ari contradiction Kagame ntabwo yari agamije kurengera umututsi uwo ari we wese cyangwa se n'umuhutu icyo yari akurikiye n'ubutegetsi kandi yarabubonye nubwo byavuyemo guhagarikwa kwa jenoside ariko si yo yari intumbero ibyo jewe nibyo navugaga kuki tutavuga tuti abanyarwanda nta nubwo mvuga ngo ubihindure wenda agira gusa ngo ubwire abadukurikiye kuki twirengagiza abandi barimo tukavuga gusa ngo yabagizeho ibitambo abatutsi bonyine kandi intambara yarishe benshi si ukubirengagiza ni uko realite y'u Rwanda rw'icyo gihe FPR imaze gutera ni uko vuba na bwangu byahise bihinduka ikibazo cy'abatutsi ntitugahita tuzirengagiza abatutsi bahise barebwa nabi hirya no hino mu gihugu kubera impamvu zinyuranye kubera ko hari abatutsi bari bahunze bigira muri FPR abana benshi ku misozi hirya no hino baranyonyomba bicira Bukavu baca Bujumbura baca Goma bigira mu gisirikare cya FPR ukabyuka mu gitondo ugasanga umwana w'umuturanyi yaragiye haza kuba ikintu cya méfiance ariko hakaba n'icyo kintu ko na FPR ubwayo muri za declaration zimwe na zimwe yarabivugaga ivuga ko yaje kurwanya ivangura rikorerwa abatutsi n'ibiki hari aho babivugaga bwacya bagasanga atari byiza bagahindura bakavuga bati turavugira bose ariko byarangiye bamaze gusa n'abatunga agatoki abatutsi hari ikintu cyiza Masozera yavuze ati ku ruhande rumwe hari abari barafashe abatutsi nk'ingwate bavuga bati
nutera intambwe turabica. Ibyo nabyo ni ukuri hari abantu bavugaga bati inkotanyi zateye ni za Nyenzi nk'uko byagiye bigenda mbere iyi Nyenzi zateraga abatutsi baritwaga hirya no hino wenda bitabize nko muri 1994 ariko byarabaye. Ni amateka wenda mwebwe mukiri bato mutazi, ariko njye nari mu Rwanda ndakuze ni ibintu nzi kandi mfite umuryango yumva. Bamwe bakavuga bati Kagame natera intambwe aba bantu baragira ibibazo. Kagame akavuga ati aho atese n'ibyo atahubwo reka nkwereke nimugira icyo mubakoraho amahanga azabamagana mbona uko nifatira ubutegetsi. Noneho agakora ibintu byo gucana umuriro no kumenaho lisansi. Abatutsi bari kwense hagati y'abashakaga kubica n'abitwaga ko baje kubavugira cyangwa kubarengera, ariko mu by'ukuri badashaka kubarengera ahubwo bifuza ko hagira icyo bakora Abatutsi kugira ngo babone uko bafata ubutegetsi. Kugira ngo wenda tutanabitindaho cyane, nagira ngo nkwereke ko logique ya FPR yo gutanga Abatutsi ibitambo ntabwo ari mu Rwanda gusa. Ugiye muri Congo ukabaza abanyamurenge uyu munsi muri 2021 abarideri benshi b'abanyamurenge uretse wenda abari yabikinshasa bagikorana na Kagame, abenshi bakubwira bati Kagame yaratugurishije yadutanzeho ibitambo. ariko ambasaderi aho rero niho turiho tunyuranya, kuko iyo Kagame agiye muri Congo nka mapping report ni urugero irimo miliyoni zigera kuri 6 z'abantu bapfuye, nubwo harimo n'abandi bapfuye, ariko yitwaje ko agiye kurengera Abatutsi bagiye gukorerwa jenoside. Ibyo ntabwo ari ibintu ariko iyo pretext za Kagame zo ntitwazishingiraho. Tuzi neza ko 96 n'umunane za 2000 na kangahe icyo gihe cyose bajyaga muri Congo ntabwo habaga hari impamvu zitandukanye, rimwe kuvuga ngo aho kugira ngo badutere baturutseyo tuzabasangiyo bagiye n'urugero, ariko ibyo ni ibintu ni pretext ku byo ntibagiragayo ngo urugamba rurangire, baga mu bintu by'ubucukuzi n'ibindi. Ariko igihe cyo nashaka kuvuga muri abo bantu bapfaga harimo abantu b'abafurero benshi cyane batari n'abanyamurenge. Aho niho hantu ugiye kuri Kagame ntajya ntekereza ko abantu bamubona kimwe mu myitwarire yenda bikaba byanatuma tumurwanya mu bundi buryo. Igihe yajyaga muri Congo inshuro zose n'abantu n'amaraporo ibyo avuga ari credible, abantu bapfuye ni benshi cyane barimo n'abanyamurenge, yewe n'abantu bamwe bashaka gukiza abanyamurenge, bamwe yagiye abwira Kabila ngo nabimure bajyane kure bavane hafi y'umurenge barimo Bashinare Masunzu n'abandi. Ibyo ndabyemera ko ibyo kuvuga ngo ubuzima bw'abanyamurenge hari icyo batwaye n'ibi bya Bukuru biriho bera i Kigali ibyo ni ibindi, ariko ngiye nkavuga ni ese kuko ibyo bitandukanye, iyo mvuga itandukanye no kuvuga ngo iby'abanyamurenge si ibitambo, ahubwo nta na kimwe bamubwiye ubuzima bwabo, nta cyo mubwiye amaraso yabo, nta cyo mubwiye, kuko niyo bapfa bagashira n'abafurero bagapfa bagashira, abandandi bagapfa bagashira, abatembo n'abahunde n'abandi bose n'abanyanga. Ibyo byaragaragariye mu myitwarire ya FPR yagiye muri Congo. Sinzi ko yigeze ivuga ngo hariya ngo ubwo hari abanyamurenge ngo niho turi buproteje cyangwa se turahica tureke abafurero. Abantu bose yagiye bamwe ibica kandi nta kibazo ifitanye nabo, gusa kubera ko yenda babangamiye intere zayo. Ngiye nkibaza, uribaza ko ari ugutanga ibitambo abanyamurenge cyangwa nuko gusa ntacyo bamubwiye? Ega ubanza hari ijambo gutanga ibitambo ari byo tutubikanaho uko bigaragara. Gerageza kuvuga mu Kinyarwanda nzi kuva nkiri muto. Gutanga ibitambo no kuvuga faire de sacrifier igice cy'abantu, ukavuga uti reka mbitwaze ngere ku cyo nshaka, nibashaka barimbuke. Nuko byagenze ku banyamurenge. Abanyamurenge, iryo zina ry'abanyamurenge, ngewe abanyamurenge n'abaturanyi banjye, murenge ni agasozi, ariko nta bwoko bw'abanyamurenge bwabagaho. Jean Paul twigeze natwe kugira inka zagishaga zikajya mu bwegera twari tuyizi, ariko nta banyamurenge babagaho.
Kagame niyo watangiye muri 1995 dahera ko bitangira buhoro noneho muri 1996 wibuke abantu baturutse mu banyamurenge batera Bukavu niho induru zavugiye baravuga ngo abanyekongo barashaka gukora jenoside ngo bafatanyije n'intera hamwe kugira ngo barimbura abatutsi bo muri Sud Kivu. Noneho bilegitima igitero cy'u Rwanda, byakoze legitimation gutanga impamvu isobanutse. Noneho wa wundi uvuga ngo ugiye kumufasha nawe akabyemera akiyibagiza ko aho ngaho atuye ari iwabo, akibibagiza ko afite abavandimwe b'abashi, abavandimwe b'abahunde, abavandimwe bariya bose baturanye n'abo banyamurenge aho bamaze gufatira iryo zina. Nicyo cyakubiye ruriya rwango umuntu we wanga kubibona muri iki gihe. ariko twebwe nivugire ambassador jewe nabaga muri Kongo muri Nord Kivu, ntabwo nabaga muri Sud, ariko hari imvugo yitwaga ngo ubutaka bwa bene wacu Bulongo ya baba yazanwaga n'abanyekongo mbere yuko FPR ifata n'ubutegetsi muri FPR. Ibyo ni ibya kera, ntabwo ari 1990 ntabwo ari nyuma, ni mbere gatoya yuko FPR ifata ubutegetsi, kuko ndabizi ko icyo gihe oya ni mbere yaho ariko urwango rwari ruhari kuko bitwaga abatembo n'abanyanga. Ndibuka nyine ko hari aho batwikaga amazu y'abantu bavuga ko ngo bafite ubutaka bwinshi kandi baraje ntabwo bafite, ari impunzi, bavuga ati igihe kizagera ubutaka bwa Bulongo ya baba tuyisubirane, bakajya banabicaho bakabivuga bati iyi ni Bulongo ya baba. Ibyo nzangano zo yenda byo bya mu mateka ya Kongo ntabwo byari bifite ubukana nk'ubuhari ubu ngubu. Nyuma yaho Kagame yatereye u Rwanda, nako yateye nyine mu Rwanda muri Kongo mbabarire, ariko mu bakongomani bamwe batari Mobutu, buriya Mobutu nabo yari afite ikintu cyo kuvuga ngo protéger le peuple congolais, ariko abantu bakabaho bakiga, bamwe bakaba n'abarimu ari impunzi. Ariko abo bantu bandi bo muri ibyo bice bya za Butembo nabo ngabo nakubwiraga, ibyo ntibyabuzaga rimwe na rimwe ko haba utwo dukonflikt cyangwa se n'izo nzangana, ariko zitari zifite ubukana nk'ubwabayeho nyuma nyine intambara zaratangiye muri za 1996 kuzamura. Reka nkubaze rero Jean Paul ko habaye muri icyo gihe wigeze wumva abanyekongo abanande nyine nabo batembo cyangwa iki, abahunde, abaki, abanyanga, niba ari abanyanga, wigeze wumva bikoma abatutsi muri icyo gihe cyangwa bikomaga ahubwo abanyarwanda abarwandofone muri rusange? Icyo kibazo cy'amasambu hari rusange, ariko ubu ngubu iyo ugiye muri Kivu, natwe twabaye nk'abakurira Bukavu n'ahandi hose, nakubwiye ko inka zacu zagesheraga mu ntuza mu Bwegera. Ntabwo icyo kibazo cy'abatutsi cyo kwangwa nta cyariho. Ni Kagame n'ingoma ye bakizanye, baragikoresha kugira ngo basobanurire amahanga ko batabaye abatutsi bagiye gukorerwa jenoside nk'uko byari bimaze kuba mu Rwanda. Baragenda barabicisha, barabangisha, ku buryo ubu ngubu vraiment ni icyaha gikomeye cyane. Ahubwo mugomba kujya mubigarukaho mukavuga muti yatanze abatutsi bo mu Rwanda n'abo handi. Muri 2014 yaragiye kubikora mu Burundi biramunanira. Ngewe ibyo twakoresha iyo mvugo kuko ntekereza ko nyikoresheje naba ngiye gutandukanya abatutsi, ibyago by'abatutsi n'ibyo yenda no kwerekana ko bo bafite ibyago byihariye nyuma kuri iki gihe cya Kagame. Kuko ngewe kuri Kagame ku bwanjye nk'uko nabigusobanuriye kenshi, simpamya ko Kagame areba umuntu runaka. Nibyo, ariko rero mu Gifaransa niho nabivuga neza wenda, ça ne concerne pas de la même logique. Bamwe aravuga ati nje kubakiza kuko mugiye gukorerwa jenoside,
agaca hirya confusion nayumva abantu bavuga bati kuko ari umututsi ahari yenda yagombye kuba afite impuhwe zitandukanye ku batutsi yenda ibyo byo ari muri iyo kandi nabyumva bavuga bati kuko ari umututsi yenda kuki na bene wabo atabatekereza kuki atica abahutu gusa ahubwo cyangwa kuki adatanga abahutu gusa ariko aravuga ko ari umututsi ufitiye impuhwe abatutsi kandi yifitiye undi mutwe yifitiye undi mupango reka nkubwire kiriya gitabo kigisohoka mfite muramu wanjye mu muryango wigeze kuza mu Bufaransa arambwira ati shati ibintu wanditse ati rwose byarambabaje ati narabyumvise numva ndababaye uzi ukuntu twishwe uzi ukuntu umuryango wanjye n'uwawe n'aba bapfuye ndamubwira ndetse waragisoma igitabo ati sinagisoma ubwo yari yaje kundeba ari muri delegation bari i Paris arabakwepa aza Orléans twirirwa tuganira turasangira ambwira byose noneho ndamubwira ntuva rero naje nkitwaje gifate ariko ntukinjize ku buryo bugaragara mu Rwanda hanyuma uzambwira ndakimuha arambwira ati ndagishyira munsi y'ibintu mu ivarisi hariho ageze mu ndege biramunanira aragisohora aragenda agisoma yari yagiye ahantu abandi banyarwanda muri delegation batari bari yarambwiye ati nageze i Kigali ngiye kukirangiza indege irahagarara sinamenya ko twageze i Kigali ati mbibonye mpita ngihishana mu ivarisi munsi nyuma yaho yaranyandikiye ati watugiriye neza kuko nanjye byatumye nibuka byinshi nkamenya na byinshi kuko afite titre nibyo wahereye uvuga uti titre ntabwo isobanuye igitabo cyose muri chapitre ikomeye nasobanuye ukuntu jenoside y'abatutsi yakozwe ni n'amapaje menshi hafi 50 ariko nza no gushyiramo uburyo abahutu nabo bishwe icyo gihe muri 2009 ngiye navugaga ije amategeko nize urumva nawe ugomba kubariza amategeko nakoze analize nsanga nabyo ari ikindi yakorewe abahutu ariko nkomeza kwensita kuri icyo kintu uvuga nti Kagame yashuta abatutsi bamuha amafaranga bamusanga ku Murindi abandi bamusanga muri Uganda abo babanye Uganda agenda bica umwe abavuye mu Rwanda imiryango yabo irashira we araza afata ubutegetsi aririmba insinzi ntabwo nabishyize mu by'ukuri byo gutanga ibitambo ntabwo nabishyize kuri bose ndakurahiye ngira ngo mu kanya wavuze Gicanda ngewe naganiriye n'abantu bari hamwe na Gicanda bucataha kuko imbere yo kurasa indege Gicanda yari i Buruseli urumva atarakira agomba atararangiza kwivuza Kagame atelefona aho bari kwa mushiki we Gicanda hari n'abandi abantu bari aho nibo babimbwiye babiri yamushyizeho gatuna arambwira ati wa mukecuru taha ntabwo nshaka ko bazakeka ko kuba ugumye mu Bubiligi hari ibindi bintu bigiye kuba amukoraho presiyo ikomeye cyane mushiki wa Kagame akamubwira ati ariko Paul wahise ko atarakira wamuretse akaguma undi ati natahe arataha inyamaswa zimwica nabi cyane urumva ndakubwira ko Kagame yarazije ibiganiro byabo ntabwo nari nzizi ariko nari nzi ko yamwankuraje gutaha cyangwa se atamubujije gutaha azi bizakurikira cyangwa ibyo ateganya gukora yamuhaye itegeko amubwira ko nadataha batazongera kumushyishya mu byerekeye kumuvuza umukecuru ataha ku mategeko yamwishywa we uranyumva kandi yarazi ibikiko yarazi ko abantu bashobora gupfa umukecuru nta cyamwirukansaga mu Rwanda rwose nta bana yarizaga yarakivuza mbere cyo kumuvuga kuko yibuta byinshi ibyo aribyo byose hari n'abandi bapfuye uganiriye n'abantu benshi biciye imiryango babigusobanurira abanyarwanda batanzweho ibitambo noneho wenda buvuge bose ariko cyane cyane abo Kagame yitwaje aho ngaho nakugarukira nkavuga ko twese twabaye ibitambo mu by'ukuri
by'intambara tutazi impamvu zazo cyane cyane ko zarimo n'abanyamahanga umwihariko na erega reka nkubwire umunsi nanditse ikindi gitabo ushobora kuzerekana ukuntu n'abanyarwanda bari nabo interahamwe na guverinoma wenda ishobora kuba yarabatanzeho ibitabo kuko interahamwe ngewe najyaga numva hari umuntu wajyaga ashyira akaradiyo kuri bariya bo wabita ibikoresho kuruta kubagira ibitambo oya iyo ubwiye umuturage ngo ntuve i Kigali we uri gutanga ibiganiro wibereye mu modoka uri ku Gisenyi cyangwa ahandi ukabwira abantu bari i Kigali ngo mukomere ngo inyenzi twazicucumye ngo rwose ngo hasigaye ngo tugiye kuzirangiza wibereye ku Gisenyi abantu bakaguma aho ngaho inkotanyi zikabasanga zikabita ibyo mu cyongereza nibyo bita human shield ariko si uko aba ari ibitambo necessairement uba wabashutse ni ikintu kirimo deceit harimo deceit harimo ikinyoma urahisha ukuri ukuzi kuko ntabwo ibyo ukora wowe bo hagati yabo ibyo uvuga mu mutima wawe n'ibyo nako ibyo uzi umutima wawe n'ibyo ubabwira biratandukanye ariko ukabakoresha yenda nka human shield ugakomeza ugenda kugira ngo ikiganiro kizakomeze kiryohere abanyarwanda kandi bamenye amateka yego nanjye mfite ntabwo ari radiyo porofesiyoneri nk'iyi yanyu ariko mfite YouTube channel yitwa La Voix des Grands Lacs tuvasa même sang nzagutumira ntumire n'amasozera mwembi muze kumbwira ukuntu abatutsi batatanzweho ibitambo rwose ngewe ndabyumva ubutumire ndabwemeye nta nubwo mvuga ko batirengagijwe cyangwa se batabaye neglected niba ariko nabyumva nabivuga ngewe yenda ni ikinyarwanda cyanjye gike ariko ngewe niba ugiye numvise n'amasozera agizemo ako ka confusion navuze nti noneho si ngewe gusa ahubwo birashoboka koko ari imvugo ishobora kuba idahuriweho kandi ari iy'ikinyarwanda ariko conclusion resultat turazumvikanaho ahubwo yenda iyo operation ariyo nayo yasaba kugira ngo tubisobanure ubwo rero ndizera ntashidikanya ko yenda icyo gihe kizaboneka kandi tukabiganiraho ariko kubijyanye na humanity ubumuntu cyangwa se kumva ngo Kagame yari gutekereza kabiri ku byo kuvuga ngo mu Rwanda harimo abantu bashobora gupfa kubera action cyangwa ibyo ngomba gukora ibyo byo abantu bose nibura abamuzi n'abamaze kumenya ubu n'abari batari bamuzi bamaze kubibona ko kuri icyo kintu nta na rimwe agitekereza na busa adatekereza kabiri ntabwo ari abantu icyo gihe bamubwiraga ko nakora ibyo ashaka gukora abatutsi bazapfa bagashira ntabwo ari abantu gusa wowe uri francophone David Jean Paul nibyo titre udasobanukiwe ni ikinyarwanda cyangwa mu gifaransa aho uvuga nti Paul Kagame yasakishije ni ikinyarwanda mu cyongereza ndavuga nti how Paul Kagame deliberately sacrificed the Tutsi nongeremo deliberately iyo nayo ndayumva ako ka deliberate gahita gahindura sanse ntoya ariko nabwo ntikavanaho cya kintu cyo kumva ko Kagame twamushyize mu gika cy'abatutsi gusa ndetse ni nk'aho tumubona we nk'umututsi kuruta kumubona nk'umukriminera erega ntabwo yari wenyine wagomba kurengera bene wabo b'abatutsi ndetse ko ariko yavugaga n'ubu ngubu ko no ibyo ntukabigendereho ushingiye kuri ibyo nawe waba uguye mu mutego wo kwemera ko Kagame koko yaraje ari umukiza w'abatutsi kandi ntabwo ariko bimeze icyo gihe abantu bose niko babyumvaga n'abatutsi bo mu Rwanda nuko ibyo ni ukuri hari n'aho bagiraga turumvikana reka nkubwire Jean Paul hari ubwo ngenzi uko nari mfite abana benshi
hari abana bavuga bati abana bacu bagiye kuza muzareba rwose. Abanyarwanda rero ntabwo ari injiji, abanyarwanda ni abantu bashyira mu gaciro ibyo batavuze bakaba babivuze, ibyo batatekereje ariko bakabitekereza ku bundi buryo. Bakumva radiyo harya yitwaga ngo kiriya radiyo ya FPR, radiyo ntabwo ari Karisimbi, radiyo Muhabura, bagasoma impuruza, bagasoma ya mpuruza nayo yabaga ari ibintu bisobanutse, ntabwo ari ibintu byo gukina. Donc no habaye akagambane, wenda nari kuvuga nti Kagame yagambaniye abatutsi cyangwa abanyarwanda, ariko njye natoranyije ijambo Kagame ubwo yakoresheje ansubiza, Kagame ubwo yakoresheje Dallaire, we yakoresheje ijambo sacrifice, avuga ko niba abo batutsi bagomba kuba sacrifice kugira ngo dufate ubutegetsi, bizagende bibe bityo, bazitwe ko babaye sacrifice. Biranditse mu gitabo cya Dallaire. Urumva sacrifice rero mu kinyarwanda ni igitambo cyangwa ni ibitambo yabo bayibeshe. Wenda nashobora ngewe kubyumva uko wabyanditse nibyo rwose, kuko unkurikije ubu umwanditsi w'igitabo ku bwanjye nari nanavuze ni urumva ni titre ishobora gukurura abantu cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi n'abandi bashaka kumenya amateka, ariko ushobora no gukota nk'ibyo ngibyo ukanavuga ko nawe yarabyivugiye, nicyo nashingiyeho, nabwo bikumvikana ko nawe nyine uriho ukota amagambo ya Kagame ubwe wenyine yivugiye, kandi nk'uko uriho ubivuga ko yanabivuze no kwa Dallaire ati ariko rongeyeho kavuga uti niba bazaba ari sacrifice bizaba uko nguko, I care less cyangwa I could care less nk'uko asanzwe mu gitabo cyanjye byose byanditsemo, no gukotinga ibyo yabwiye Dallaire byose byanditsemo, nk'abavuga nti byanditse kuri paji ni y'igitabo cya Dallaire, dore ngewe umunsi yambwiyeho ko ari sacrifice, ibi byose ntabwo napfuye kwandika gusa ngo ujye nagiye nerekana aho iryo jambo ryagarutse mu kanwa ka Kagame bitari rimwe. None Ambassador Ndagijimana, iki gitabo harimo byinshi yenda tuzagarukaho mugani, ubwo birashoboka ko hari njye numva hari byinshi tutavuga muri ikiganiro nacyo, nabwo ntabwo dufite igihe cyo kugira ngo twavuga ibintu byose nk'uko nabivuze muri ziriya paje, ariko nk'abantu bashaka kugisoma harimo byinshi bakumva, kuko warakomeje ujya no ku ntambara za FPR muri Congo. Ndagira ngo nzireke ku bushake uyu munsi kubera igihe, ariko tuzabigarukeho nibiba ngombwa, ndetse birakwiriye ubonye akanya tukumvikana igihe cyiza. Ariko ngaruke ku kibazo nakubwiye cya Karasira wafunzwe ejo bundi regwa ibyaha twebwe hanze twita ko ari opinion y'umuntu, ubu ngubu akaba amaze iminsi ari muri gereza nk'uko wabivugaga mu mategeko. Abandi yenda batayasobanukiwe bakwibaza ko koko RIB iri mu kazi kayo, ariko hari diferanse no gufata umuntu umukekaho icyaha noneho ugakomeza kumukorera ibazwa utegereje kugira ngo ubone niba koko icyaha mu mukekaho yagikoze, noneho hakaba mu cyongereza ko tugita kuba charged cyangwa se kuregwa ibyaha imbere y'amategeko officiellement. Hakaba noneho no kuba diferanse hari ni nko kuba umuntu ugiye kumufata uzi neza itegeko yishe iryo ari ryo, uvuga uti yakubise umuntu, yamukubise nta justification, atari defense, atari self defense, noneho umaze kumushyiraho amapingu umubwira icyo umufatiye, igikurikira ari ukugira ngo umushyikirize inkiko. Karasira yafashwe atari muri weekend, nta justification y'iminsi itari y'akazi hari, yafashwe ku minsi y'imibyizi, c'était lundi mu gitondo. Ni ukuvuga ngo u Rwanda uretse muri Amerika twari dufite konje, ariko mu Rwanda nta konje yari ihari. Ubwo RIB yanditse ikavuga ko hari ingingo iyi n'iyi yamufatiye, ndetse ko ari ibyaha birimo n'ibyo byaha bya jenoside, ikavuga n'ingingo zabyo. Kugeza uyu munsi akaba
atarashyikirizwa ubutabera ngo ajye tumubone ku mugaragaro ajya mu byo bita procedure nyine yo gusomerwa cyangwa se kubwirwa ibyaha aregwa arraignment mu cyongereza. Ndabizi ko ibyo tuvugage nawe ahangaha ntacyo biri buhindure, ariko leta y'u Rwanda ivuga ko igendera ku mategeko. Ndagira ngo mbere y'uko tuba muri ikiganiro ugira icyo ubivugaho, nubwo nzi ko ari akabaye icwende, ariko nibura baratwumva, ndabizi neza cyane. Ejo bakagira yenda nabo ntibazahindura, ariko icyo kimwaro bakamenyekanya ko n'ibindi bintu bazabazwa mu gihe kiri imbere. Ambasaderi Ndagijimana kuri iriya fungwa rya Karasira, cyane nk'uko nawe nkubaje kuri biriya bijyanye na procedure, ariko noneho en general wowe uvuga iki kuri kiriya kibazo n'imyitwarire ya leta n'amategeko muri uriya Rwanda? Murakoze. Icyo kibazo ni ikibazo gifite uburemere. Njye ntabwo navuga ngo Karasira twari inshuti by'umwihariko, ariko nakurikiraga ibyo akora, nize kumumenya kuva yatangira kwigaragaza no kuvuga. Abaje kumumenya nkurikira twa clip twa muzika yajyaga asohora, noneho biza kuntera amatsiko, nkabona ari umuntu udasanzwe, professeur ariko wifata nk'abajene bo mu mujyi, agasokoza nk'abajene, akambara ya mapantaro agenda akururuka hasi, akavuga akoresheje langage y'abajene bo mu Rwanda. Noneho nyuma biza guhinduka politike, aho atangiye kuvugira yeruye ko FPR yamwiciye ababyeyi n'igice kindi cy'umuryango. Iyo sujet rero njyewe ni sensible cyane kuri yo, ku bantu bagiye bicirwa ku ruhande rumwe bakicirwa n'interahamwe, bacya n'inkotanyi zikabicira, bagahera hagati badashobora kwitabaza, badashobora kugana ubutabera niba bunabaho, ndashaka kuvuga ubucamanza, bakabapika amategeko babapikaho nayo ababahekuye banditse, kugira ngo bo ibihano ntibikabagireho. Kuko ibirego bari kurega Karasira ni ibirego bikurikije amategeko atari na kera cyane, badodadoze kugira ngo Karasira atabona aho atoborera, kugira ngo amere nk'amuzirika, abure uko yabigenza, noneho agaturika za trauma yagize no kubura aho yavugira akababaro ke. Umuntu akicirwa ababyeyi, ku rundi ruhande yariciwe n'interahamwe, ariko ntabe umucikacumu wemewe, ntafashwe nk'abandi bana b'abatutsi nkawe, kubera ko we ari umututsi wiciwe na FPR. Icyo kintu ni ikintu abanyarwanda bagomba kwitondera, kigomba kuba mu cyongereza muvuga ngo addressed, kigomba kwitabwaho, abantu bakakiganiraho. Ubwicanyi FPR yakoze ntibukomeze gukingirwa ikibaba n'amategeko FPR yashyizeho. Ukanya nakubwira ko uri gukora icyaha ukora ni ugushyira muri dute ko FPR yaba yarakijije abatutsi. Biranditse mu itegeko, wafungwa imyaka myinshi cyane. Jean Paul, njyeweho ndabizi ko nabaye kondane mu mitwe yabo, ariko ntuza rero Karasira nicyo kibazo cye cya mbere, kugeraho umuntu aturika akamera nk'umusaze kubera kubura aho atoborera. Amagambo Karasira avuga ntabwo ari amagambo mabi, avugisha ukuri, akavuga bamwiciye, agasaba kandi ko ubutabera, haba mu by'ubucamanza, haba ubutabera mu by'imfashanyo zihabwa imfubyi, haba ahubwo bati reka tukwirukane ku kazi, tugukeneshe uzagera uceceke, nukena ugakomeza kuvuga tuzakufunga cyangwa tukwice. Ubwo butumwa yabubonye kenshi, biriya bavuga ngo ribu yamutwaye, ariko banamubwiye ko niyongera kuvuga bazamujyana Indera nk'uko bajyanye Barafinda, ko nibiba ngombwa bazanamwica. Karasira yarabizi. Rero ndagira ngo rwose mvuge ko imyifatire ya leta y'u Rwanda
hari imyifatire y'ubunyamaswa, imyifatire itita ku kababaro k'abanyarwanda, imyifatire itita ku kababaro k'abacitse ku icumu ry'ubwicanyi bwabaye ku mpande zose, ni imyifatire y'akarengane ipfukirana abanyarwanda cyane cyane abatinyuka kuvugisha ukuri, abatinyuka kurengera ikiremwamuntu. Kuko Karasira ntabwo yivugiraga gusa wenyine, yajyaga no gushaka abantu bafite ibibazo bijya kumera nk'ibye cyangwa baba bari ku ruhande rwabo mu bundi buryo nabo akabaha ijambo. Ibyo rero ntabwo babishaka, ibyo babyita contamination. Nkuko bajya bandika muri CNLG ngo ngewe Ndagijimana ngo abana ngo urubyiruko nyarwanda ngo nararuroze amahame yayibuka bose. Kuroga nibyo terme bakoresha muri za raporo zabo. Buriya Karasira nawe baramurega kuroga opinion nationale, avuga ukuri. Iyo uvuze ukuri bavuga kuri kuroga abanyarwanda. Rero rwose ndamutse ngize icyo nsaba Perezida Kagame, kuko hari ubwo bimbaho mu bushoboza asigaranye, yarekura Karasira kuko naramuka agize icyo amutwaye. Karasira agize icyo abera muri prison, ndabarahiye kenshi twajyaga tubivuga ngo bizaba ari ubwa nyuma, ariko Karasira amaze no guhitana Kizito n'abandi bagiye bazimira uyu mwaka. Ndakubwiza ukuri, hari abantu bavuga bati ibingibi turimo bya politiki reka tubyihorere, dushake uriya nawe uri kutwicira urubyiruko, uri kutwicira abana yagize imfubyi, kuko n'urupfu rw'ababyeyi babo ni ukubera ni bya bitambo nababwiye, nawe ahanwe ku buryo bumeze nk'ubwa ari kwica. Ndagira rwose ngo nsaba abanyarwanda, twese turi hanze dufite ukuntu dushobora kwinyagambura, dufite ubuhumekero, duhaguruke ku buryo bwose, tuvugire Karasira, tutabarize Karasira, tutabarize Cassien Ntamuhanga. Nawe ngo ubanza yageze i Kigali, baramugejeje i Kigali, baramushimuse, amutanzeho amafaranga menshi. Buriya ntabwo bagiye ngo basike gusa ngo Mozambique mutange, harimo amafaranga menshi. Duhaguruke twese tubatabarize, nta kureba ngo uriya ngo ni iki n'iki, ngo ni iki n'iki, twese duhaguruke. Ikindi kuri Karasira buriya mu muryango we niwe wenyine witaga ku basigaye, cyane cyane kuri murumuna we, nawe wahungabanye kubera nyine ibyababayeho. Buriya mwana ubu ngubu rwose ejo bundi mwasanga ari mu muhanda, nuko nyine hari abantu babagira neza bashobora kumugaburira cyangwa bakagira buto, ariko ni Karasira wari umutunze, ni Karasira wari umubeshejeho, ni Karasira wamuvuraga ibibazo afite mu mutwe. Iriya rero ni ibibazo byinshi bihuriyeho n'abanyarwanda benshi. Duhaguruke dutabarize Karasira, aho tutageraga tuhagere, dusakuze, twandike. Bamwe baravuga ngo kwandika ni uguta igihe cyangwa ngo kuvuga ni uguta igihe, njye simbyemera. Kagame ntabwo akunda ko ubugome bwe bumenyekana, tubumenyekanisha. Wagira ngo yazutse, kuko hari abavuze ngo ntakiriho. Niba yazutse noneho azanye ubukana bwo kumara abanyarwanda. Biriya bintu rwose tubyamagane cyane. Sinabona amagambo nongeraho, ariko ngewe byambabaje, biranandakaza kubona bafunga Karasira kuri buriya buryo, bagashimuta Ntamuhanga, bakazimiza abandi bana bari mu Rwanda. Uriya mwana Bahati Innocent, hari kona Innocent bamuzimiza akabura koko. Umwana umusiga uzi kwa bavugaga ibintu bitanakomerekeje, ahubwo byubaka imitima y'abanyarwanda, bati biriya wavuze ntabwo bihuje n'amahame ya FPR, cyangwa urarwanya leta nawe tutabizi. Baramushimuta, aragenda arazimira. Niba atarazimiye ntibamutwereke. Birakabije, u Rwanda rwabaye cimetière, cyane cyane cimetière intellectuelle, yo kugira ngo abantu bose batekereza, batange ibitekerezo nyine babigeza ku banyarwanda, bashobora gutuma abanyarwanda bamenya ukuri, kugira ngo babice, babajugunye hirya no hino, tujye dusanga za cimetière tutari tuzi. Biriya bintu rwose bigomba guhagarara. Twe turi hanze tukabwira amahanga ibintu Perezida Kagame n'ingoma ye bari gukora, kandi nabyo arabitinde. Murebe ikintu cyagaragaye ni uko aho Perezida Macron agendeye niho yabaye nk'ubugangabuka, aravuga ati umuzungu yagiye amaze kumpa amafaranga, reka noneho nkwereke. Nk'uko muri 2010
mwibuke igihe Sarkozy yari mu Rwanda byari biri calme yapfuye gusohoka niho haje ibibazo bya General Kayumba niho haje ibya Ingabire Victoire aratangira no atora abantu hirya no hino abo mahanga rero tugomba kuyemenyesha ko nayo ari gufasha iriya ngoma kumara abanyarwanda tugakora pression nta kindi twakora kuko ntabwo turi abasirikare ngo turajya kumurasa ntabwo dufite ubundi bushobozi twebwe ntabwo twamwima imfashanyo kuko ntazo tumuha ariko tugamenyesha amahanga ko kandi tukayabwira tubareba mu maso ko bari kwicisha abanyarwanda ko twebwe tutabyemeye ko tutabishyigikiye urakoze cyane ni wowe nshimiye ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney twari kumwe rero ari mu Bufaransa urakoze cyane kubana natwe kandi udusezeranire ko iki kiganiro cyacu kizakomeza kugira ngo dukomeze tungurane cyangwa no kungura abanyarwanda n'abakunzi ba radiyo iteme ndetse n'abanyarwanda muri rusange ibitekerezo maze nibura ibitwugarije dushobore kubiganiraho nk'abanyarwanda kugira ngo tuzagire ubwo tukemura ikibazo kitwugarije ndagushimiye rero ko wabonye aka kanya ambasaderi Ndagijimana nanjye ndagushimiye Jean Paul kandi nshimiye radiyo iteme n'abagenzi bawe bose abo nzi cyangwa ntazi ba Aniseti n'abandi kuri radiyo iteme hariho abantu b'inshuti tumaze imyaka dukorana urakoze cyane urakoze wa murongo wambwiye ni la voix ya Grand Lac nibyo la voix de Grand Lac ni tuvasa même sans la voix des Grands Lacs urakoze ndizera ko tuzakomeza kuwukurikira ubwo nyine n'ubutumire bwawe kandi igihe nikigera ubwo tuzahura tuganire kuri ibyo tutashoje uyu munsi nta kibazo ubwo ndakohereza link ya la voix des Grands Lacs umenye kwibaho uraba ugize neza okay thank you so much umugoroba mwiza rero kandi ukomere merci cyane urakoze inongo rwango mwana yingize tishwa mbuza kuwa njewe mana yingize oya tishwa yatangiye mu bwana nkoresha imoso meterese kure pango nandikishijo vyebare nawe ati komeza imoso buri cyo ndeka ndetse nicyo mitamo kishwa mu mikorere kishwa mu myemerere ntangira gusenga nk'abandi bana bose rukurikira izindi mu madini y'ubu jya mu bakirisitu naho masanga kishwa abagatolika abadive ndetse n'abayehova bahayi n'abaporo ndetse n'izagikwaza kishwa inongo rwango mwana yingize kishwa mbuza kuwa njewe mana yingize oya kishwa karasire mabure nabayeho umuboyi nkorera abategetsi bo kamwe n'itifu nahigima gatoya ngo dore ikigaraje namwenyura gatoya ngo dore iyo ntore kishwaha yo guhakwa indekesha ububoyi ngiye gushaka imbere urujijo nambagije kararise ngo ni igikara imiryango yacu ntitubana n'ibikara bandagira zubeda ngo kuko ari inzobe ubwo ndeka burundu kuzashaka na rimwe kishwa inongo rwango mwana yingize kishwa mbuza kuwa njewe mana yingize oya kishwa bado kujya ubanga bariyubakunde munyangire nk'iyo ndayihakanye
ntimunzane mu rwango sinzi ibyo mwapfuye kishwahaye urwango yadusigiye amateka kishwahaye urwango isiga abantu mu kaga kishwahituma hicwa inzirakarengane kishwahituma hashirwa inzirakarengane kishwahimbuza kuvugisha ukuri murantega iminsi ntimuzi iyo mushigaje maze impaka namugisha iyakaremye ntiyikamena kishwaha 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 kishwaha